mugatsinda mukenanya amagambo, mugira amagambo abateye ubukene, mugira amagambo abasubiza inyuma. Ubundi nanakubwiza ukuri, iyo umanura umuntu umanukana nawe. Reka mbabwire bapotere, muri gukora umurimo mu gihe kigoye. Genda narababwiye ngo Imana ararebye ibona sinaba na pastor cyangwa ngo nyobora itorero, kuko je nukuzamura urusengero nzamura na gereza aho hepfo. Uzanye itiko mukubita ipingo ibigori hafi aho ngaho. Muraza murinda ya mugatera haleluya, tukayikiriza, twakubitamo umuziki ngo akabonye, twabarambika ibiganza ngo ubwo ngo bataturondoye ngo nta mavuta bakigira. Urabona dufite amavuta yo kurwana n'ibyo byaha byo kwa nyoko. Bakabona uradepashije, bakabona uradepashije, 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 uradepashije. Noneho dufite mundi mutwe winjiye rwihishwa, baba bafite abapfumu quelque part, akaba yaravuye ku mupfumu akaza no ku muhanuzi ngo akompare yumve, niyumva umupfumu ahuza n'umuhanuzi agume ku mupfumu. Toka uko wiza kudukompara n'abapfumu, toka. Tugiye kuganira amagambo y'Imana dusanga mu gitabo ibyahishuriwe Yohana igice cya mbere, turahera ku murongo wa 9 tugere ku wa 18. Aho niho tugiye gusoma. Nshishikariza abarokore kugira za Bibiliya, kuko hari igihe muzajya muri telefone kureba za application mugasanga zimwe ntazikibamo. Nshishikariza abarokore kujya mugendana Bibiliya rwose. Nimba ko kuri umukristo kwifurije kujya utunga Bibiliya, wajya gusenga ukagendana Bibiliya, ukanagira nyinshi. Buri cyumba cy'umwana wawe kikaba kirimo Bibiliya ifite ikisobanuye. Umushumba wanyu azabibabwira cyane, arabizi kamaro ka Bibiliya mu nzu z'abakristo. Mbivuze gake ariko ndabizi ko azabisobanura cyane. Igice cya mbere umurongo wa 9 kugeza kwa 18. Jewe Yohana mwene so, umusangiye amakuba n'ubwami no kwihangana biri muri Yesu, nari ku kirwa cyitwa Patimo, bamuhora ijambo ry'Imana no guhamya kwa Yesu. Ku munsi w'umwami wacu nari ndi mu mwuka, nyuma yanjye numva ijwi rirenga nk'iry'impanda rivuga riti, ikibono cyandike mu gitabo, ucyoherereza amatorero 7 ari muri Efeso, ni Simuruna, ni Perugamo, ni Tuatira, ni Sarudi, ni Filadelfiya, ni Laodikiya. Nuko mpindukizwa no kureba ijwi ryavuganaga nanjye, mpindukiye mbona ibitereko by'amatabaza 7 by'izahabu, kandi hagati y'ibyo bitereko by'amatabaza mbona usa n'umwana w'umuntu yambaye igishura, kandi yambaye umushumi w'izahabu mu gituza. Umutwe we n'umusatsi we byeraga nk'ubwoya bw'intama bwera cyangwa nka sheregi, n'amaso ye yasaga n'ibirimi by'umuriro. Ibirenge bye bisa n'umuringa w'umuteke utunganijwe n'umuriro wo mu rugamba, n'ijwi rye ryari rimeze nk'iry'amazi menshi asuma. Mu kuboko kwe kw'iburyo yarafashe inyenyeri 7, mu kanwa ke havamo inkota ityaye ifite ubugi impande zombi, mu maso he hari hameze nk'izuba iyo rityaye. Mubonye ntyo mwikubita imbere nk'upfuye, anshyiraho ukuboko kw'iburyo arambwira ati, witinya, ndi uwa mbere kandi ndi uw'imperuka, kandi ndi uhoraho. Icyakora nari narapfuye, ariko dore nkoraho iteka ryose, kandi mfite imfunguzo z'urupfu n'iz'ikuzimu. Nuko wandika ibyo ubonye n'ibiriho n'ibiri bukurikireho hanyuma. N'ubwiru bw'inyenyeri 7 izubonanye mu kuboko kwanjye
izo umbonanye mu kuboko kwanjye kw'iburyo n'iby'ibitereko by'amatabaza 7 by'izahabu. Dore izo nyenyeri 7 nizo bamarayika bayo matorero 7, naho ibitereko by'amatabaza 7 nibyo matorero 7. Haleluya, haleluya. Ubundi umurongo nshaka nuko nasomye aho hose kubera impamvu z'umutekano wabize mu ishuri rya Bibiliya mwicaye aha. Umurongo nashakaga ni wa 18. Kandi ndi uhoraho, icyakora nari narapfuye, ariko none dore mporaho iteka ryose, kandi mfite imfunguzo z'urupfu n'izi kuzimu. Uyu murongo wa 18 uwunshyirira ahantu. Kandi nduhoraho, icyakora nari narapfuye, ariko none dore mporaho iteka ryose, kandi mfite imfunguzo z'urupfu n'izi kuzimu. Nayo magambo tugiye kuganira. Inshimira cyane n'aba bantu bari ku ikoranabuhanga, mbashimira ko mudufasha kugeza ivugabutumwa ku isi yose, kandi mbasaba n'umutekano wacu mujye mushyiraho ibyo twavuze namukadushyiriraho ibyo tutavuze. Nimba twasomye ijambo ry'Imana tukipresenta, mujye mudushyiraho amatitire ajyanye n'ibyo twavuze. Mutuzanya amahane. Umunyagihugu ni umunyagitinyiro, umutekano we ugomba kurindwa. Kandi ibintu twavuze tubasabye kujya mubishyiraho byose nkuko twabivuze, kuko mufite ukuntu mutoramo ibyo mushaka bitewe no gucuruza. Ibintu byose tuvugira tuba twabiyunguruye bifite umutekano, twabitumwe n'Imana. Mujye mubishyiraho. Nigeze gukora ivugabutumwa, ntanga ubuhamya, mvuga ijambo ry'Imana, ariko bagenda bitoreramo uko nanywaga urumogi, uko nibagatoboraga amazu, uko ariko bite byanyu ubundi. Nimba ari ivugabutumwa mushaka kudufasha, muri dufashe. Nimba mutari dufasha, mujye muzinga kamera, mujye mu muhanda hari amakuru. Ibyo ntibihagije. Mudufashe kwamamaza Yesu. Bitabaye ibyo turazifunga, dufite ubushobozi. Dukeneye ko Yesu yamamara kugera ku mpera y'isi. Mwikwamamaza ibyaha twakoze tukiri abapagani. Ibi ni bya bindi bahagarara ku busambanyi bwa Dawidi ngo ahagaze muri etaje ngo asambanya Mukawuriya, bakaba ari byo bavuga, ariko ntibajye gucokombora uburyo yishe intare n'idubu. Ayo makuru y'intare n'idubu ntimuyazane, niyo afitiye isi umumaro. Ntimujye kuzana igihanga cya Goliyati yatahanye kirimo nibu yagitwaye ku nkota, intambara ikarangira mu gihugu. Ayo niyo makuru dushaka ku bantu b'Imana. Ibindi bintu byo kutumenasa mwitwaje intege nke z'ibyo twakoze kera, twaranababariwe. Uzi kubona Samusoni yarafataga inzugi akazirandura akazizamura hejuru, akica abantu 1000 imwe, akarangiza intambara y'Abafilisitiya. Mwana w'umuhungu bakamunogoramo amaso asambanye na Delila, abantu bakandika igitabo ku busambanyi bwa na Delila. Ibyo bintu ni biki? Bagatinda ku bibero bya Delila ku busambanyi bwe, mukamamaza ubusambanyi bwa Samusoni. Nimwamamaza uburyo yishe, nimwamamaza uburyo yarangije intambara mu gihugu, ntimwamamaza uburyo agasatsi kaje akashinguza inkingi, nimutinde ku kuntu yitugatuze akarandura inkingi, bene wabo bakaza kumuvangura n'abapagani bakamushyingura mu cyubahiro. Nimuvuga uburyo yinjiye muri Etamu akahazamuka bamuboshye, yagera Irehi
umwuka w'Imana. Turashaka ko muvuga umwuka w'Imana kuri Samusoni, ntabwo dushaka ko muvuga uburaya bwa Samusoni. Muvuga umwuka w'Imana kuri Samusoni. Byo bindi mubireka, ni mpamvu z'abantu banababariwe. Nigumya kutwibutsa ibyaha twakoze, twarababariwe, turi mu mateka yo gukorana n'Imana. Hari ubuhamya twifashishije kugira ngo mukizwe, none mwaraje. Ikindi mukibushakamo ni iki? Ni ukuduteranya n'abana bacu. Tugezaho dusubizwa tukabihisha kubera narize zanyu. Ugasanga abantu bicaye mu nzu y'Imana baje kwanariza abakozi b'Imana. Reka nanababwire musigeho ibi bintu, mwitonde, kuko muri iyi minsi Uwiteka yaje mu buryo budasanzwe butamenyereye. Hari abantu bafashe umwanzuro wo kujya bisiga bakimakiya, bakirirwa banariza intege nke z'abakozi b'Imana, bagafata akazi ko kuneka batari bubihemberwe, bigira za radiyo zikorera ku biti byabo, mukirirwa mwanariza abakozi b'Imana ibi utuntu tudafashe, kandi twapfa bakadupostinga. Twaragukundaga ibitangaza byasohora, tukabona mwagiye no gushimira ahandi, tukabona mwajyanye n'amaturo ahandi, bakongera bakubitwa bakibukaho igitangaza cyaturikiye bakagaruka. Uwiteka turinda abantu banameze barya. Noneho dufitemo undi mutwe winjiye rwihishwa, baba bafite abapfumu quelque part, akaba yaravuye ku mupfumu akaza no ku muhanuzi ngo akompare yumve, niyumva umupfumu ahuza n'umuhanuzi agume ku mupfumu. Toka huko, wiza kudukompara n'abapfumu, toka. Abo barahari, kandi abo bagenzwa no kumva icyo Imana ivuga gusa. Yavuze ngo iki, yavuze ngo iki. Wowe ubukode bukumereye nabi, urya bigoye, uriho mu buryo bwa danje. Wowe ukeneye ko Imana ivuga cyangwa ukeneye kwikora? Reva turiho si yo kuvugisha Imana, dukorana nayo, ni ugutegeka ibintu bikaza. Uyu munsi turi mu masengesho yo kwakira imfunguzo no kubahesha imfunguzo tukazibaha. Haleluya. Reka mpagarare hano, ndabona ariho bumva. Ubundi nta n'impamvu yo kurwana n'abatakumva. Burya n'umukinnyi iyo yabuze umufana, akarenge ntabwo kinjiza igitego. Uzi umukinnyi ufite abafana bakabyambarira amarangi na za vuvuzera, bari abafana nabo barakenerwa, kandi turanabakeneye, dore baranahari muri no minsi cyane. Kuburyo kubwira ataramanutse, arawucenze, aramanutse, uyavuga aramanutse, ukajya we aramanutse, ukamva ukawumanukana. Yewe nakinaga mu izamu, ngenzi gufata umupira mu izamu. Ibi biganza bibamo sumaku, n'ubu kandi ngiye mu izamu nta mupira wancaho. Ubu nagusobanurira umukaseri icyo avuze, umudefanseri, umwataka, mbega ndabazi. Abo bose ndabazi, kandi nanabigisha aho ugafashwa. Nabigisha aho ugafashwa, nkigisha ku kintu cyitwa umwataka. Urumva neza, umwataka ni umuntu wataka naho abantu banze. Ukataka igitero cya mbere mu ijwi rya mbere, ukagaruka mu cya kabiri mu ijwi rya kabiri. Ukataka ukaza ukadiyakono nta batarabigusengeye. Ukataka ukaza ugahanagura intebe kandi uri umushyitsi. Cyo bita umwataka. Uzi ufite umugore w'umwataka, yikubita mu bishyimbo byakwanga akajya mu birayi, byakwanga akajya mu idodo, akataka byakwanga. Bana, dore uko bamama kiki bandeba. Ino rero hari abantu bigize barutaha izamu gusa, bategereza umupira uza, ategereza umupira uza, ariko atakoresheje hano ngo yatake, yikoze hirya yikoze hino. Uburyo abazama kenshi bahorana amavunane, ariko abataka. Hari n'abantu rero bigize abakasere, yicara akavuga ati abo ni abakasere, hariya yari kuhavuga gutya,
uriya yari zambaye gutya. Abakaseri banariza na style twambara. Uriya mwenda yashyiraho nk'agakweto kameze gutya. Abakaseri hari ahantu yasomye siko hari gusobanurwa. Iyo buriya yari kumanuka ijambo gutya agasoza atya. Abakaseri ndashaka kuvuga cyane ku mwami Yesu, nkavuga no kuri izi funguzo tugiye kwakira, hanyuma nkivugira no ku mateka y'uyo mugabo Yohana, nkavugaho gake aho yari yibereye ku kirwa Patmos. Yarageze Patmos afite ahantu aturutse, hari amakuru Bibiliya itagaragaje ariko yabayeho. Yohana uyu yari yarabwiwe n'umwami Yesu ko azapfa ashaje, azapfa urw'ikirago, atazagwa muri kaburimbo, atazakerezwa inkero, batazamukuraho uruhu. Abandi babakuyeho uruhu, abandi babakereza inkero, abandi bakajya bagirigana. Ariko Yohana mu gituza cya Yesu aramubwira ati woweho uzapfa ushaje. Iryo sezerano rero naha hari abantu tuyafite, hari abantu tuyafite, kandi nuzapfa wenda adashaje igihe cye kizaba kigeze. Kandi n'aya masaha hariho uburyo bwo guhinduza itariki yo gupfa. Mwemera ko ibyo bintu tujya tubihinduza? Ubihinduza ukavuga uti Uwiteka, gahunda yo gupfa yari hari, nsibira hano itariki n'ukwezi n'umwaka nzapfiramo bubihanaguyemo. Murabizi ko ibyo bibaho, tujya duhinduza impfu, ukagira gutyo ukaruhanagura ukavuga uti Uwiteka, ntekereje ko hari ibintu nari kuzakora mu myaka 45 50, hari ibintu nteganya gukorwa, mfite iteganya bikorwa cyo isezerano mfite rituma ngenda nibanze nk'igifaru mu muhanda. Badepanse ariko nta mikino. Depanse badepanse. Ubundi twabahaye umwitangirizwa bagira ngo turinjije. Ubundi urumva reka mbivuga nitonze nta bwoba mfite. Kuko jewe mfite ibintu by'ibihamya. Jewe niyo nakwandika igitabo kuri je nkabwiriza mvuze Alice. Abantu bakuzura umwuka wera no kundeba nsanya suku nasaga. Waro yari kukuntu mba nkaze. Ubundi nijye mugore ugira istire. Narahingiraga 2.5 cyane. Ubundi niyo stire aba diaspora. Ubundi je nuko nabaye ndetse kugenda, ubundi ndi mu diaspora uri mu Rwanda. Murabyemera cyane mubyemera? Ariko amazi nararyoshye. Yesu we, Mana nyagasane. Erega abantu mwavukiye kwa nyiri nkwaye, iyo tubivuze mwumva dukabya. Ariko ko tuvuga aho yadukuye ntimuvuga ibyo yabahaye. Muhimunzanira nande? Dore uko bandeba. Ubu wasanga utarigurira n'aka kantu ngo kamire ukirwana nayo muri robine. Twebwe tubabwira gutera ubwoba isi. Dore muri no minsi abantu bari gukora abashakashatsi bari kuvuga ko abantu muri no minsi igipimo cy'umunabi kiri kuzamuka. Cy'umunabi kiri kugenda kizamuka. Twababwira tuti murwanye umunabi mukoresheje senkisa yanyu ngo turakabye. Senkisa yawe ukazunguruka umujyi uyafite gutyo uti sata waroye. Ku buryo unyura ku muntu ugurwanya ukahagarara. Ndaguhaye. Wenda niyo nakwirirwa amazi ariko ndaguhaye. Uzajya no gusura mama wawe uyafite mu ntoki.
abo mwiganye basigira agacupa bajya bakaguriramo iki? Yafungura unterekeraho. Abahejejwe inyuma no kwanga gukorera Uwiteka batoragura uducupa twataye. Dusenga barya, tugapfukama barya, tugakata umuziki barya, twakata umuziki ngo ubwo turimo turahotswa. Ahubwo banyakubahwa mugire rwose murabone ibigipimo cy'umunabi cyakiri kuzamuka, mugire mwongere mudukingurira insengero, byibuze bajye bagenda bavuge bati akawa kabonye mana. Byibuze naho ubundi turashiduka umunabi wiyongereye, na bamwe bavugaga bati nimumvugira ngo Imana turashiduka badushihura. Isezerano ry'uko yabwiwe ko azapfashaje ryatumye agera aho bamucanira mu ngunguru y'amavuta. Isezerano riti ntushya. Muntu ufite isezerano ricikanyarareho, ubike icyangombwa isezerano ricikanyarayeho. Nushaka ujya ugenda ufashe mu mufuka, ariko mujye munadodesha n'imyenda ifite imifuka, kuko imifuka ifite ukuntu idufasha akantu kakineneko. Uburyo mbega kandi kikubwira umuntu ufite amasezerano ntajya ahogopa. N'ibiciro n'ibirayi byazamutse ntagira ubwoba, n'isukari yazamutse ntagira ubwoba. Ufite amasezerano niyo muganga ari kumupimamo ibizamini avuga ati amasezerano mfite, nushaka usangemo ikimungu. Mfite amasezerano, amasezerano mfite arya imbaraga z'abakonekone, amasezerano mfite arya imbaraga z'abandwanya, isezerano mfite rinyemerera no kujya gukodesha inzu irimo amakaro. Kandi mujye mufata igihe mujye gusura n'amasezerano. Murumva sister? Uwasanga ari umuntu utaninjira muri nakumata. Umuntu urajya convention ni ubuntu kwinjiramo. Ubu hano wasanga ari umuntu utarajya no muri stade. Mujya gusura amasezerano. Haleluya. Bingahe byawe uvuga uti reka mbe mfunguje konte mu kwizera. Ejo Simana igutunguye iti ufite konte ngo tukoherereza amafaranga. Mujya gusura amasezerano. Wasanga no umuntu utarakandagira ni Kanombe. Uvuga uti nubwo ntageze aho indege bibire, ariko nihuje n'ibirere. Nihuje n'ibirere. Mujya gusura amasezerano. Sifa kwako Baba. Yohana babona avuye mu ngunguru y'amavuta asa neza, ibintu by'ubusaza byavuyeho, babona arakayangana, arangije ati bakundwa ubu turabana b'Imana. Uko tuzasa ntikurerekanwa, icyakora niyerekanwa tuzasa nawe. Ubundi twebwe mu kigeragezo bucya dusa n'abantu batabawe, ntabwo bitugaragaraho. Ntabwo muryumvise? Iyo uri mu kigeragezo uriyaranje ukagira isura zimeze nk'iz'umuntu watabawe. Niyo mpamvu muri byaribye ngo no mu byago nzaririmba ndamahoro. Ntugatsikamirwa n'ikigeragezo. Ikigeragezo cyereka isezerano Imana yaguhaye. Ugiha ubuhamya kibwire ngo ejo nzaba ndi, kubera ko uhoraho Uwiteka nyiribihe yavuganye nanjye. Ntukemere gusa n'ikigeragezo. Ikigeragezo ni igitindari gihe kikubwira ngo umwenda no ku cyumweru. Ikigeragezo iyo kivanze na karande sasa bikaba imvange bikora sirikwe. Ikigeragezo kivanze na karande bikora sirikwe, kikabyuka kikakubwira kiti umwenda uzawambara kuri Noheri, uyu nuwo ku cyumweru. Ambara uyo sky. Bari bindabonye sakoshi ufata niki? Sutya. Jupeza. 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 Jambo ravuga ngo mukunzi wanjye ameze nk'akarungu mu mahwa. Jupeza. Yamwe bakobwa b'i Yerusalemu nimutangazwa nuko nirabura. Nubwo nirabura ndi mwiza, hari
muzamenye uwo ndi we. Jya wiyaturaho amateka ye ari imbere, ntukirebe mu mateka y'inyuma wavuyemo, jya wireba mu mateka y'icyo uzaba cyo. Yego ariko jya wireba mu mateka y'icyo uzaba cyo. Umuntu nakubwire kuri imbwa, umubwira uti nshingiye ko nta murizo ndi kumva hano, mfite isezerano yuko nzaba umugabo, nzaba umutunzi, uhita wikonegita n'icyo uzaba cyo. Jya ubyuka wihuza n'icyo uzaba cyo. Haleluya. Tata ngo bamujyane i Patimosi, baravuga bati uko biri kose uyu mugabo araducanze, ariko reka tumujyane ku kirwa. Dushingiye ku mubu ubayo, n'umuruma buracya bajya kumushyingura, reka tumujyaneyo. Bamujyanayo ku kirwa, aho atabona nyirasenge, aho atabona uwo basengana, aho atumva umuhumuro wa tungurusumu, aho atumva imodoka ihinda, ku kirwa. Ubu hari abantu hano bameze nk'abari ku kirwa mu buryo utasobanura. Ahantu uri nta konte ugira, nta sheri, nta bitanu, nta botike, nta taye nziza, nta nzobe nziza, unashokoje twakwirukanka nta masoso, ubyutse mu gitondo tukakubona twakwiruka kuko ku manywa byibuze udukangisha makeup. Hari umuntu twigeze kurarana mu gihugu kimwe, sinzi uburyo nabyutse ndazinduka nigiriye ahantu gukora siporo, ninje mu cyumba nsanga aricaye. Yesu we, mama runaka agiye he? Ninde muntu kwinjije mu cyumba cyacu? Ati nige. Mu izina rya Yesu. Ati nigewe. Mama Leone yasetse mbona niwe. None se naho hari makeup birundaho, bazikura ugahunga. Hari umwuka rero nawo wanze ko abantu, wanze kuba wowe. Hari umwuka wakubujije kuba wowe. Mwuka akakubwira ati wiba wowe, ariko ye makeup ndazikunda, ntabwo ndi kuzisenya, ndazikunda rwose. Ndazikunda rwose pe, nkunda ko abadamu wishyiraho ka makeup ariko keza, keza, kandi n'umudamu udasa neza nabyo si byiza. Mujye mucya, urumva neza, mujye mucya, muce. Nimba arako wisiga hano rwose gatikureho, ariko ntukabye ku buryo duhura tukagira ngo ni umuntu ucitse irimbi. Kuko hari uwo mwahura ugakizwa n'amaguru da. Zigura n'umudamu arimo akubwira ati nta ingohe, nta ibitsike byanjye. Ntabwo ese kwiri jisho ritameze nk'irinda, ati nagiye kuri moto, ati ibitsike byanjye biratakaye, ati ndi gushakisha ibitsike byanjye nabibuze. Uziguhura n'umudamu wataye inzara ebyiri asigaranyeho 3. Ntabwo ndi kubirwanya, simbivugiye kubirwanya pe, ndanabikunda. Ese nimubona ko nanjye inzara nzifite, ariko nyine izi ni zimwe za famille yewe mfite, izi ni za famille. Ariko hari ukuntu umuntu ubona yanze kuba we, yeranje ube wowe. Ugasanga umuntu mu gitondo arabyutse, ukabona yifitiye ikibuno nk'icy'umunyeshuri uhunga inkoni. Noneho kavuga se kumanywa ko nabonaga ibitaye bigera iriya, ibindi bigera aha, mama ukazara we ateye nka gitari ya baze, haba mbona ameze nk'umunyeshuri uhunga inkoni. Bigenza gute? Baturi afite uburwayi bwo kudashaka kuba we, kandi ubwo arimo aranyurana n'isezerano. Hari abantu banyuranye n'amasezerano yabo papa.
iyi taye yifitiye nk'iy'umunyeshuri uhunga inkoni niyo abazungu bakunda, kandi yasabye umugabo w'umuzungu, none uhura n'umuzungu wadumbaraye nka mariyoneri. Ba wowe utaburana n'isezerano, ba wowe ariko Yesu ugira ngo abazungu bakunda abantu banyweye inshyushyu nkatwe. Reka izi taye ni izini wacu, ako nazo ziratubereye Mana. Ariko Mana, mukiranutsi azashisha nk'umukindo kweli. Ariko Mana, badamu muraho Imana yagiriye neza. Ako Mana kaza kankuvuge. Aba wowe wikwigirira nabi. Nimbaraga z'Imana ibi bikaza n'ibi bikaza, igakubana nabyo ubirinda indwara. Urumva? Ugabanya ibifiriti, ibimayoneze, wihatire siporo, urumva, ku buryo byibuze usigara ufite imbaraga. Naho nujya kwigana uriya wagize gutya akinywera agashyushyu akajya amenya kwiringaniza, biragusaba kuzajya wirirwa wihotoye. Ukuntu mwihotora mukambara n'ibintu bibahotora, nimugoroba bikagusaba abakarani bakwambura ibyo wambaye, ibuprofene hafi aho ngaho, kubera icyo uri gutonekara, uragendana ibinini bya ibuprofene. Ba wowe iyo message iratambutse. Hanyuma Yohana ageze ku kirwa, umaze iminsi uriho, ikirwa baguteze iminsi, bavuga bati umubura muri ijya waho Patmos, imbeho yaho n'umubura murangiza. Ikirwa baguteze batari ayenya, arayize ku ideni kandi akazi karabuze, ayenya isirazi mwote. Ikirwa baguteze abya abakobwa beza bana bazatwara inda, ayenya. Ari igihe tuba twibereye ku kirwa, ariko hari abantu badutagatinze ko tukigwaho, akareba akavuga ati aheruka ikisi, bakagutagatinga nka kiriya kirwa uriya mugore yariho, umugabo yarapfuye amusigiye amadeni, yakwireba ati ndapfuye birarangiye, abishyuza bati mva ibintu nibide, uratwishyura cyangwa dutwara abana. Kiriya ni ikirwa cya danje. Umugore arangije ati ibi ntabyo, abana barabatwara, inzara iratwishe, dupfuye nabi. Ariko ku kirwa tukiriho dufite amasezerano. Yohana yaravuze ngo inyuma yanjye numva ijwi, ku kirwa dufite ijwi, twumva ijwi, iri jwi ridutungukije mu maso y'abarupinzi. Ijwi, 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 ayayayayaya, tera haleluya nyumve neza cyane. Iri jwi, ijwi n'amanangara iyo nkubonye nsanga urengeye ko wambwiye, kandi ijwi ryawe rindutira amajwi yose n'amanumva. Wari kugwa ipatimo, ariko hari ijwi ry'umwami Yesu rigusohoyemo. Wari uguye mu mujyi wa Kigali, ariko hari ijwi rihakubesheje. Wari ufunze bizinesi, ariko hari ijwi twumvise. Bibiliya ivuga ngo rishwaza ibirimi by'umuriro, riramburuza impara. Ijwi twumvise ripeza irya nyogosenge wavuze ko uzapfa udashatse. Ijwi twumvise rikuramo ay'abakwanikoni bavuze ngo urakagenda uzabone. Ijwi twumvise ripeza ay'abavuze ngo nta cyiza kiva iwanyu. Ijwi twumvise, tara haleluya. Ijwi Patmos haba ijwi, mu kigeragezo haba ijwi. Niyo dushonje twumva ijwi, niyo dukennye twumva ijwi, no mu bushomeri twumva ijwi, niyo wagumiwe wumva ijwi. Ijwi ry'Imana ryajyaga rimbwira ngo uzaba umudamu, nzagukorera ubukwe,
nkajya ngenda ariko mfite ijwi. Nagera imbere umuntu akambwira ati ariko uyu mugabo azakujyana. Numvise ijwi azanjyana. Nagera imbere ariko rero ubundi uretse kwipasa muremure Alice, uriya mugabo ntimuberanye. Reba ukuntu usa, reba ukuntu asa, reba uburyo uhingira amafaranga, reba uburyo akorera amayero, amadolari. Ayo ni amajwi ariko numvise ijwi mva imbere. Hanyuma undi akambwira ati uriya mugabo ntabwo azaza, ntabwo azagaruka muri iki gihugu cy'u Rwanda. Alice nawe reba ukuntu wumenye, reba ukuntu usa. Ariko uko nari narumye ku buryo ugira ngo ndifiye amaka yabo, ariko nkajya numva ijwi rimbwira ko nzabyibuha. Ariko nari narumye rata ku buryo undeba nari mfite imisaya imeze nk'iy'umuntu uri kukuruza umuheha. Uwiteka akajya ambwira ngo nzakubyibushya. Nari narazanye imyinkanya, nari narasaje imburagihe, narishifonye. None reba ukuntu nsa, wenda kayangana kuruta icyapa cya MTN we. Reba ukuntu meze. Hey data we, data we. Hanyuma umuntu akambwira ati Alice tukugira inama, hari abasore bari kugushaka. Fatiraho utazaseba, uri gusaza. Ndi gusaza ariko ndi kumva ijwi rimbwira ko uyu mugabo ari we tuzabana. Ndi kumva ijwi i Patmos hari ijwi, mu kibazo hari ijwi, mu kigeragezo hari ijwi. Tera haleluya we hari. Hallelujah. Apotere wanyu yatumva ijwi, aba yarazinze intebe na podium, ariko yumvise ijwi rimubwira ko azayobora abazungu, rimubwira ko azabatiza abanyamerika. Yumvise ijwi, yumvise ijwi. Niyo mwagenda yaza agatera kamera tukamukurikira, afite ijwi. Niyo mpamvu adacika intege. Muzana amagambo akumva ijwi, muzana urucantege akumva ijwi, tugenda n'ijwi. Amen. Tera haleluya mwirahagije numve. Hallelujah. Ijwi nagera imbere batarise, nawe uretse kwipasa muremure. Dukurikije ukuntu uriya mugabo ameze nukumeze. Amajwi yanyerekaga ko ameremeta, kandi koko arameremetaga. Reba umugabo urimo wiriritse make zo hanze, uzafite kontake, igikara cyiza, shinya y'igikara, aseka ukagira ngo ni umuhungu wo kwa Rwabukiri, mama wakazara, igikara tuje, wivugira make, wibogare. Nanjye ndi kwisuka ndi guhingira 25, imyati iragera hariya, ndakanura ukagira ngo ndi kureba imirari, ndagenda ukagira ngo ndi kuza. Twahagararana, iyo mburaga ku rusengero nsangaga mu murima kwa Marigarita. Nabaga ndi mu mirima, aderese yanjye yabaga ari ku rusengero no mu mirima ya mama Marigarita. Iyo yageraga ku rusengero yagiye kungurira telefone, nabwo muribuka ko telefone byasabaga kuba ufite ikarita kugira ngo baguhamagare byemere. Icyo gihe nibwo nguriye telefone ya twansigiye natumara telefone nkayitunga nk'igikinisho, ariko numva ijwi. Hanyuma wabona uburyo ndi mu murima uko aje ameremeta asa nuko nsa, narahombanye, wakazara narahombanye, nakanura mfite ijosi nk'iry'umudaho, nakanura ukavuga uti se ubu urabona azakujyana. Ariko nkumva ijwi rimbwira ko azanjyana, nkajya nirira ibifaranga ari gukorera. Nkumva ya data we, baterega impamvu atakujyana, reba uko usa n'amafaranga ari gukorera. Ariko ndumva ijwi rimbwira ko ari amafaranga ari gukorera ari jye uzayarya. Nkondoka nkanywa ibisupu n'ibisose. Nkumva ijwi rimbwira ko nzava no mu cyaro nkaza kuba i Kigali, none ndatambuka mu mujyi ukagira ngo ndi meya. Ndakaze. Ubu mubona ndi umugore ukaze, ubu mubona ndi umugore ukaze mu bagore 5 bakaze ndimo. Yewe dutuwire ukuntu nsa mu mugizi, ubuse ku cyumweru nzaba nsa nebade. Izina rya Patiri na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Yewe dutuwe ngo nazonjyana. Ayo ni amajwi. Ubuse ko yanjyanye, nitubyaranye 3, none uwa 4 nawe ari gukomanga muri etaje. Ubundi hari ukuntu, ubundi mujya munatu
muzatubabarira nimutubona twashizemo ibikabyo turanamaze twabonye aho dukabiriza kandi impamvu dukabya biterwa n'ijwi tugendana muri kutireba ubu ngubu ariko hari igihe muzamenya abo turibo twebwe tugendera icyo tuzabaco tugendera ifiyeri y'icyo tuzabaco ntabwo tugenda nk'abari muri iki gihe tugenda nk'abari mu gihe kizaza twe twireba mu gihe kizaza ntihazagire karandi kwereka ko kwaso nta kihaba tubwira karandi turagatsindwa jya unayivumira ku gaheru ukiri inyuma hagatsindwa karandi kubwira ngo icongo ujye uyambara ari uko bagutumiye mu bukwe karandi kubwira ngo ibaze uzayambare ngo watumiwe mu bukwe karandi rakatu ngo bibike ngo isakoshi ngo ibike ngo uzayambara watashye ubukwe ubyuka ujye no mu gikoni wambaye neza witena ni mu bavuhomora urumva neza ubyuka ukubite style ujye no mu gikoni we wambaye neza cyenda usuzugura abadayimoni bakandagirira inyuma urumva neza ujye uba smart ahantu hose ngo ageze Patmos data we ariko abantu bari Patmos muraje muveyo muraje kumuva amakuru muraje muveyo hari imfunguzo ubundi ubu bene amazu babe bashaka abandi bapangaje yego reta yego wabyumvise ubundi mwagiye mwakira ibi bintu ko biba bitavugiye imbere y'amashyiga y'iwanyu uwaguhambiriye ari imbere y'inzuzi n'imbehe turi kuguhambura turi kuri aritari ibyakorewe imbere y'abapfumu hano hari abapotre ubundi mwagiye munakira ibintu bibera ahangaha bakuzingiye kumpu z'ibisimba none ndafata bibiliya nkakuzinguriraho ndi ku gatuti wibwira ko usohoka nuko winjiye ntabwo byakunda imana si umuntu ngo ibashe imana si umuntu ngo ibashe icyo yavuze no kugikora izagikora imana igira niyo yonyine ikora n'ibyo itavuze ikabyuka mu gitondo igahagarara ku ijambo rivuga ngo nzi ibyo nibwira nzabagirira nzi ibintu nibwira ntavuze kuko iyo mbivuga bumva bari kubica bari kubiburizamo mfite ibyo nasigaranye nababwiye ko nzabereka ibimenyetso 10 kwa Farawo ariko hari icya 11 ntababwiye cyo kumanyura inyanja mo kabiri ibintu asaje kungoma sukuma barinda babarya amafaranga yo kwivuza za rubaga impande uyu si umuziki ubundi abadogiteri mundukurikiye muri aho nimubona umurokore yaje kwivuza umugongo ngo na za rubaga impande mujye mumwohereza mu rusengero ry'umuziki ubona umurokore ngo haharanja ubure umwuka wera ubure na morale ubure kuvuga indimi ubure no gutera haleluya y'indimi zanze na haleluya iranga ubundi wasobanura n'impamvu utagira umwuka wera n'imyaka umaze muri ibi bintu tuzabisubiramo reka twigumire Patmos mbabwira uko tugiye kuhava kandi turahava alhamdulillah turahava iyo nkweto karisa nambaga timba mbacungiramo n'inkweto ndende zananiye kuzigenderamo sinzi naho nazishize kuko biriwe banyigisha uko bazigenderamo nese ko nzagwa nkajya mbwira umushoferi ntuparike hafi ndi bugu byananiye mateka y'Ipatmos uko bwabereye aho nasuzuguriwe
hafi y'umurozi wanzinze, aho nabisuzuguriwe n'abarokore bamwe bavuga ngo ntiyanjyana ngo sinakora ubukwe banga kuntumira. Nani mfite agataye kaberanye no kuba fille d'honneur, buri weekend nabaga fille d'honneur babona nzabatera umwaka kubera ko ubukwe bwanjye bwabuze. Kandi nashakaga no kujya mba fille d'honneur ngo ninywere fanta, badusangizaga orange turaba fille d'honneur babiri tukarigata mwana. Igihe kiragera babona ntabwo nkwiye kuba fille d'honneur, batazabakasira batikaraga kobwa kazabakasira mumenye ko kabuze. Ibyo bivaho banshibana babati basi gukora kuri high table. Nabwo kandi impamvu bampaga kuri high table nuko nari sharp, gendi sharp nshobora kugera no mu gihugu nkavuga ururimi ntarwo nize. Nyambicirikiranye. Hari n'igihugu nagiyemo mbona haba hari ibiryo nkunda ariko binanira kubivuga mu rurimi rwabo. Munumva umwuka arambwira ati hamagara papa Lionel agukorerera ikodi muri urwo rurimi uyibahereze. Ndafungura ni écoute. Mujye muha agaciro ijwi mwumvise. Igihe kiragera bampa ko kuba fille d'honneur n'aba fille d'honneur rimwe na rimwe nkaba fille d'honneur y'abasore nabenze. Umusore umwe nzanaho ubujajwa naramubenze mubwira impamvu namubenze. Nabwiye ndiyewe mfite umusore wasiza nkoye niryo Mugabe Jean Paul yankoye no ku madolari. Inkwano ze je na mama Margarita twaraziriye twarazimaze, kandi numva ijwi rimbwira ko ari we tuzashakana. Hanyuma mwebwe n'ibintu nashakaga ntabwo mubyujuje. Nari narasabye umusore unsumbaho gake kuko ndwara amaso nge ntereka amaso mu buryo bunyoroheye. Nsaba umusore wirabura, nsaba umusore ufite ishinya y'igikara kuko jewe sinzi ibara ry'ishinyangira. Nsaba umusore uvuga amagambo make kuko amenshi ndayifitiye. Nsaba umusore uzajya umbebeza ninaha mvugira hejuru avuga ati wirute. Nubu hari igihe mvuga nkavuga ariko mvuga Bibiliya. Nkavuga nkavamo byakozwe n'inuma, nkavuga ibiryo bikarinda bihora, nkagera muri nimuvuga yuko abakiranutsi bazagubwa neza kuko nkavuga nkamanuka nkagera mu nzandiko, nkamanuka mu byahishuwe muri ndaza vuba, nkavuga najya kona nkabona nzaniye amazi mu kiraro ati somaho. Ati busamye kutuza uruhuke. Kandi nanone naceceka akabaza abana tese mama wanyu kwa cecetse n'amahoro. Nabwo naceceka bikaba ikibazo. Noneho akanyanduranyaho nkajya kubona nkabona nzanya Bibiliya interetse iruhande. Ntaha nimuvuge ngo amen. Nkatangira ntaha aho wankuye mana ndahibu. Akundi yo ndi gucanga umuziki ariko ndawuconga. Buretesha umusore nzanaho ubujajwa naramwanze. Nabwo ntiwe impamvu ntagushaka. Icyambere uri inzobe kandi ntabwo nasabye umugabo w'inzobe. Ufite inyenya unyuranye n'ibyo nshaka. Ugira amagambo menshi duhuriye mu inzu yashya. Hanyuma wankoye ntigeze anyisubira. Kandi niyo yanyisubira narangije kumwihambiriraho, nagiye hano mwihambiriraho. Ndavuga n'Uwiteka nyiribihe iyi mihanda camo Uganda, Tanzania, Burundi, Kenya hari ibikobwa by'ibikonyine byanyweye amata biteretse neza ntakabirebe. Ajya abona je muteye ubuhuminyi abitera imibavu musuhuza imibavu nyihinduye umunuko. Ajya yumva ari je mukobwa kwisuhumura mubiri wone umutima bijya bikorera uko mbanye. Mwihambiriye hamwe izina rya Data twese umwana n'umwuka wera. Imana uyu niwe mugabo tuzahuza. Data we none arashyigikira umuhamagaro wanjye. Umusore rero ati nkorera kuri table d'honneur ndimo musukiramo fanta arampamagara. Ngira ngo basagiye kunyongorera ngo ambwira ati bari abantu ko batanyweye. Ye kumva numvazanye ubujajwa mu matwe. Ni wanyanze se si wowe tuba twicaranye hano? Ntabwo nari kugukunda, ufite ubujajwa no ku munsi w'ubukwe bwawe uracyafite ubujajwa. Wicaranye n'umuntu wakoye uracyandeba ukarabya. Ariko nubwo nari mu cyaro nabaga ndi ku mitebezo ku kajipo nambara ukwezi ntagakuraho, ariko nzi n'imitebezo nzi gutera ipasi. Kandi mama yari yaranyigishije uko abakobwa bagenda
uburyo umukobwa agendera ifiyeri. Murumva ngo abakobwa mwe ntimukagende mwubitse nka kirinosori, mujye mugendera ifiyeri. Urumva neza? None muragenda zigizage, wowe uragenda wandika zigizage mu muhanda. Ugize kuba nta mafaranga, ugize kuba nta mashuri, ugize kuba nta mwuka wera, ugize kuba nta taye nziza, none no kugendera ifiyeri basi. Batuzura n'umwuka wera uvuga uti irambwiye, iravuze, irambwiye. Kuryo umusore avuga ati no yazajya ndeberamo. Oziyo ndebeyemo umugabo wanjye. Niba unatinde iyo namurebeyemo. Naho abandi nzashaka uvuye muri Iyerika. Kandi ntiwize na garidiyene uri gushaka uzajya ugutuka mu Cyongereza. Mwagiye mwimenya. Urashaka umuntu uzagutuka mu Cyongereza? Mwagiye mwimenya cyangwa namwe mukajya kwiga? Ukarya make ubundi ukajya kwiga. Ubundi mujye no kwiga amashuri arahari. Bite byanyariko. Ntabwo ejo ndi mwambonye ku ngofero n'ikanzu. Ahubwo amagiye kumbaza ngo wize twinyuraguyemo igihe kinini. Tuzangera turabasa. Muri kudukubitisha aho twababwiye. Tuzangera muzajya mubona ineza. Tuze tubabwiye. Haleluya! Ipatmos Yohani ngo ari ku kirwa bategereje umurambo, bategereje ko azagwayo, atangira kumva ijwi ngo inyuma yanjye numva ijwi. Haleluya! Rimbwira ngo andika, andika icyo ngiye kuvugana nawe. Nduwiteka nduhoraho ahakubitanira n'ijwi ry'umwami Yesu. Udatinya ibirwa, udatinya yo bakuvuga, udatinya ukusa nta soni agira. Afite ukuntu agukubita umugabo w'ikizubazuba, afite uburyo agutera viza ukajya ugenda uca amarenga ariko ukagera mu gihugu. Niko ateye. Ntabwo akangwa n'ivumbi ry'ikirwa, ntabwo akangwa n'imibu yo ku kirwa, ntabwo akangwa n'imfu badutegeye ku kirwa, ntabwo akangwa n'amarozi bateze, ntabwo akangwa n'ibyapa bashinze, ntabwo akangwa n'ubugambo bavuze, ntabwo akangwa na bariyeri bubatse. Tera haleluya ebyiri. Haya ho haya ngo yumve ijwi ry'umwami Yesu rivuga riti andika. Yandikira amatorero 7 yo mu Efeso. Ariyanditse agera ku rufunguzo aravuga ati ni jyewe ufite urufunguzo rw'urupfu n'ikuzimu. Ni jyewe Yesu ugendana imfunguzo z'abantu banje. N'ikimenyimenyi mperutse kugera ikuzimu. Satani yarafungiranye abantu banje, ahora abashinyagurira ngo nzaza ryari, ahora abacina ku mubizimba. Ndamanuka nsangamo umugabo witwa Simiyoni wababwiye ati nimuhumure nsize muteruye. Nsangamo undi wababwiye ngo nsize mubatije, uwo ni Yohane. Lazaro yari yacomotse yagiye ati jyewe arampamagaye. Aragenda yambura Satani imfunguzo arazizamukana, aragenda afungurira bera. Ni jyewe Yesu ufite urufunguzo rw'urupfu n'ikuzimu. Umuntu uzavuga ko ibyawe yabikinze uzamubwira uti suka n'agatebo ku iperu. Urufunguzo rufitwe na Yesu. Ni Yesu ufite urufunguzo rw'ibizaba kuri jyewe. Ntihazagira umuntu ukwiryaho ko agufiteho ubushobozi. Murumva neza? Ntazagira n'umubosi ukubwira ngo muryamane abone kukongeza cyangwa guha akazi. Zamubwira uti pfana iboro zawe. Urumva neza? Ni Yesu ufite urufunguzo rw'urupfu n'ikuzimu. Ni Yesu ufite urufunguzo rw'ibizaba kuri jye. Ntuzigirire nabi, ntazagira umuntu ugushyiraho pressure ngo watinze gushaka azise uzashakira ryari. Ntazagira umuntu ugucanga ngo maze igihe uri umushomeri wamaze urya umugisha akazi kazaboneka Imana iragatanga. Ntazagira umuntu ugucanga ngo utinze mu bukode. Inzu zirahari, ibibanza birahari, amazu arahari, ibyiza biri imbere. Ntazagira umuntu ugutera ubwoba ngo kwereke ko waciriweho iteka. Ntazagira umuntu ukubwira ngo imyaka ngo ugezemo birarangiye. Na Simiyoni yatereye umukiza kuze. Ntazagira umuntu ugukangisha imyaka. Na Sara yabyaye yaraminopoje. Aho igitangaza cyawe kibitse Uwiteka yarahafashe, ntabwo hasaza. Aho Uwiteka ashize igitangaza cyawe
ntabwo hacuya. Vuga ngo amina. Ntabwo hacuya ku myaka 47 nanjye naragiye nkuramo kategori B ngo ndi umushoferi wemewe n'igihugu cy'u Rwanda. Urumva neza? Myaka 47 ntihazagira umuntu ugukanga ngo urashaje ngo usaziye aha. Oya, ni Yesu ufite urufunguzo rw'ibiri kuri wowe. Aya masengesho Imana irashaka gutanga imfunguzo iz'ibiro, iz'inzu, iz'amamodoka. Zakira utera haleluya uhagurutse, haguruka utera haleluya. Haya taya paya rite kosaya, rete kosaya dekerebo, rite koya. Uwiteka arambwiye ngo aguteje intambwe cyane. Tugendana imigisha y'abandi, mujye mureka tuyibanagemo ndugu yangu, tubaheshe, kuko Uwiteka tubwiye ko tuzaba imitwe, tuzaba umurizo. Urumva neza cyane? Ko mujye mwisobanukirwa. Byuka mu gitondo wambara agakweto karekare ujye ku muhanda ugaruka ukarambike hasi. Agiye mwisobanukirwa. Byuka ukubitamo karuvate wifata urushyira kuri status. Nushaka usubire mu buriri uryame. Mujya mumenya kujwigereza abazemo no kubatesha umutwe. Mutera abadayimoni sereri, mubaserereze aho bahereye batumenyera none munsi. Umva neza? Ubu wasanga ari umuntu udamana ujya kugura amashuka akagura y'umukara ngo niyo atandura. Ituyo ni karande. Uryama mu mashuka y'umukara uri umuzimu, uri igini. Mwagiye muryama mu bintu by'umweru. None se sibyo rakora hapa mama yiwanje. Mobere yo mpobere mbanzi ko ngiye kwakira ibintu biremereye. Haleluya, haleluya. Rite kosaya bosaya kere. Urumva neza? Ubu mugatinyuka. Wewe, ngwereka ngure karanda si ikintu ziragakubwa no mu rugo. Ngo amashuka ajyandura vuba. Ngwereka ngura umukara. Uryama mu mashuka y'umukara uri igini. Uri vampire. Hite byawe yugura umweru de white. Hako ibyo bintu mvuga sibyo? Buryo kugira ngo uzagwe no ku muceri wa make ngo urashaka ibiro byinshi, wagura uhenze ugatana ibiro bike. Hasikagare nyawe. Murashaka ibibizimba, ushaka ibibizimba cyangwa ushaka ibiryo? Jewe kera narabivuze nzabisubiramo. Nigeze kujya nsavinga igiceri cy'ijana nyiri rode bare, ngira ibiceri 1000. Mva Kimisagara metse umwana wanjye w'imfura andusha ibiro gye mbyara abana banene. Ndazamuka n'amaguru njya nakumati kugura umugati w'1000 n'amaguru. Mvuye Kimisagara aho bita Mukove. Ngenda nahagira n'umwana mu mugongo nzamuka cyafi mfite ibiceri ngiye kugura umugati w'1000 muri nakumati. Ngiye kwihuza n'ibirere. Mwebwe rero tubigisha kwizera ngo turiyemera, ngo mufite ukuntu mwiyemeye, ngo mufite ukuntu ngo mwigize. None se wowe urabona twarabyigize cyangwa twarabigizwe? Mwagiye mureba ko twabigizwe. Afite kwisobanukirwa. Ndagenda n'umwana mu mugongo n'agakapu ntavuze ubwoko bwako. Ntazi ko binjira ariko giye buranzi gukopera no mwishuri nani nzi gukopera byahatari. Gusa ariko abaswa batazi gukopera, umuswi yakopera n'izina ry'uwo yakopeye. Bakabona amazina abiri mu ishuri rimwe bati yago anyicaye nyuma ya nkopeye. Ndagenda njyara nkopera uko binjira muri bya bintu byikaraga. Wamba mbyinjiyemo ndavuga nti Mana Nyagasani uze kumfasha. Mbona uko mbisohokamo. Ndayizunguruka nkajya ngenda aho bya nido biri ku biceri byanjye by'igihumbi n'umwana mu mugongo. Umwami Yesu nihuje n'ibikombe bya nido. Mujya gusura ibisubizo byanyu. Nkajyaho za polici ziri nihuje na polici mu izina rya Yesu. Genda mu bantu bare polici na sererake nkuze. Umugabo amaze kunshaka none ari polici na sererake. Wetande nabyawe urute byose ubu nibwo ndi kubihuta. Dore uko bandeba. Jone nabwe ngo mujye murya kabiswi. Ntako mwigeze mubona munywe ka urute kavura stress ngo ndakabyo.
none reba ukuntu bamukanura nk'abahoberanye n'imisaya. Si igihumbi kagura. Ugiye ukakiminuza ukavuga uti wa mana we mise nihuza n'ibintu biryohereye. Tuzabigisha tugeze ryari? Ndagenda ndazunguruka nkajya njyaho imigati ya danjiri, niguhera uyu munsi witeka, nikuye mu migati yo muri botike, nikuye mu migati yo mu ndobo, nikuye mu migati yo muri quartier, nihuje na za alimentation zikomeye, nihuje nazo ya ndangije umugati ndamanukana, ngenda nshunaho gace n'umwana mu mugongo, ngera mu rugo umugabo nawe mwana mvuye nakumati ati kagira inkuru, mvuye kwihuza n'ibirere, genda umugore udasanzwe, nzaba umugore ukaze, nzaba umugore uvuga ibintu byose bikemera, nzaba umugore isi ikunze. Umugabo wanjye akankundira confidence ngira, arababwira n'abana banjye ati mubona confidence mama agira ati mujye mwinjira muri la system ya mama, mujye mwinjira mirakora. None umuhungu wanjye confidence zaramufashe, ubu arimo ariga ku bigo bibiri muri segonderi, ubwenge bwabaye ibintu birakora ndogo yangu, ibintu birakora we Yesu. Haleluya! Ni Yesu ufite urufunguzo rw'ibyawe, urufunguzo rwakire. Aje gufungura aho abantu batinze, aje gufungura abakonikoni batinze, aje gufungura abagome batinze. Hari n'amashuri make yagiye afunga ibintu byanyu, hari n'abantu ibintu byiborotse kubera amashuri make. Ibi nabyo turabifunguye muri amasengesho, turabifunguye izina rya Yesu, izina rya Yesu. Professor Turabifunguye. Urabona ngo umukobwa kubenga yitwaje ngo ko avuka kwa prokerere, kubenga yitwaje ahavuka, turamukugabije, turamukugabije, tubagabije abakobwa bo mu mbyeyi mwabasore, dore uko bandeba. Uziko muri kundeba nka televiziyo, ndakugabiza abakobwa bo mu mbyeyi ugakanura nkureba televiziyo. Buryo uzajya ubyara bakaza kuguhemba bazanye fuso, urumva mu giseke bazanye kuguhemba ugasangamo kontake, bati tangira uhahire umwana wacu ntazarwara bwaje, barakabande. Murumva mwabakobwa mwe mujye mubyuka mwihuze n'abasore badanje, byuka uti mu izina rya Yesu, ubu ni mu gitondo nta cyaha ndakora, ubu ni mu gitondo nta kibazo ndahura nacyo. Uriya mukobwa maze igihe mubwira ko mukunda kandebera ahereye ku isura. Uwiteka mwereke icyo nzabacyo, mwereke icyo ndicyo, anyemere, mufatisha uru rufunguzo Imana iguhaye. Bagiye badufungira bitwaje ibyo bari byo, bona ngo barafungira umugabo, barimo babaza ngo nta wasigaye ngo mugirire neza ku bwase, ngo arahari. Umva ukuntu bashyiramo ibikode, amugaye ibirenge, acamitse ibirenge, amugaye ibirenge, arahari. Urumva ibikode bashyiramo. Ariko turashimira Yesu uko afite urufunguzo rufungura ubwo bo bafite izikinga. Ariko murabyumvise, bagira izikinga ariko Yesu akagira izifungura. Uzaperereze bafungirana Petero muri gereza, bamurindisha abantu 16 baramufungirana, ariko bibagirwa ko Yesu yavuze ngo nijye ufite urufunguzo rw'urupfu n'ikuzimu, nijye ufite urufunguzo. Abacunga gereza baramufunga, arangije afatwa n'igitotsi, abitorero batangira gusenga baburana uburenganzira. Hari iryo sengesha Apotre Mukanya agiye kudusengera, agiye kuburana uburenganzira bwacu, agiye kuburana urubanza uruhere mu mizi, umwuka wera atereho kashe, abantu basohokaho bafungiraniye. Petero arasinzira, igitotsi aragikata, igitotsi aragikata, agikata. Bamusezeranije ko bamwica muri weekend kugira ngo banezeze abayuda. Herode yari afite urufunguzo rufunga, ariko Imana ifite urufungura. Byakiriza yombi uvuga ngo amina.
mu gicuku ngo habaho ikintu kidasanzwe. Marayika w'Uwiteka ari we mwami Yesu wapfuye akazuka, wahaye agaciro abagore, akamara iminsi 3 mumva, agasohokamo akicarira igitare, agasubiza imva y'abandi barimo hambye mumva y'intirano. Ayaya, Yesu arangije ati singenda nabanje kwiyereka aba bahungu babone ko ari jyewe kuzuka. Akubitana n'abagore arababwira ati mwitinya, guhera izi saha tugenda dushize amanga kubera Yesu wazanye jenda. Abagore mumukomere amashi, mumuvugirize impundu. Jaja jaja chacha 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 chacha. Ako urabona ari abahetsi uri gucurangira. Ntabwo naje hano nkagusanga hano, ntabwo uzi ko nkunda ibintu bihita byiruka nka byose. Nukuvuga ngo ushyiramo isosi, ushyiremo n'inyama, shyiramo umuziki, ukubitamo n'ikintu. Ibi byuma birahenda ndogo yango, mujye mureka tubigaruze bisaze twanabigaruje. Koko inyenzi zijye zinjiramo zirya umuziki n'amafaranga mwabishoyemo, yuzu bigaruze mu muziki uraryoha. Impamvu ubona tutajya indera, uyu muziki uraza ugakuraho nk'ikiro cy'ibisazi. Yego sokoma, yego. Dore abagore baricaye, mwahagurutse mukivura rubaga impano. Mumvugira ngo Imana, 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 Imana, mumvugira ngo Imana, Imana, itari mayari, Imana, itari ndagone, Imana, charashara, Imana, mumvugira ngo Imana, mumvugira ngo Imana, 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 asema. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Imana iri gukiza indwara nyinshi muri iri teraniro. Professor. Mwakira ubuzima bwo mu nda. Mwakira ubuzima bw'umugongo. Mwakira ubuzima bw'umutwe. Mwakira ubuzima bw'amaguru. Mwakira ubuzima bw'imbavu. Mwakira ubuzima bw'igihaha. Mwakira ubuzima bwo mu muhogo. Mwakira ubuzima bwo mu bitugu. Mwakira ubuzima bwo mu maraso. Mwakira ubuzima bwo mu mitokororo. Mwakira ubuzima bw'amaso. Mwakira ubuzima bw'amenyo. Tera haleluya eshatu. Hallelujah.
umugabo wo kubihamya Prophesy. imana yabinkuyemo ngomba kubihesha abandi Hallelujah. Prophesy. imana yankuye mu nzu zingana na botike Mavuta. nkajya nyibwira nti imana jyewe sinanemera mufite n'ingeso yo kwemera ibintu mufite ibintu by'iwanyu bituma mwemera ibintu ubundi wagiye wanga ibintu iyo wemeye ko ibintu bishoboye ubigumamo mujye mwanga ibintu jyewe narabyutse njya gutera satani umwaku ndatega mva mu Rwanda njya kumuterera umwaku i Bugande ndavuga ngo ngiye ku musozi prayer mountain njya gusenga njyanywe no kubwira abazimu ngo umwaka mwantenda aho bazaniye sinawubakubita ndi iwacu nkuzanye hakurya y'umupaka Bagande mwihangane ntabwo naje kubakasira naje ku musozi namwe kandi duhurirayo urumva neza mpageze mburana uburenganzira bwanjye mbwira imana nti mana manuka twumvikane ngusize mu Rwanda naho urahari ikinzanye umugabo niryo mugabe Jean Paul nsize n'abana babiri wampaye bameze nk'abametise bana banjye basohotse mu rupangu kugira ngo n'aba diaspora baje gusura igihugu mana ukonsa nukomeze ntabwo buriya buzima mberanya nabwo tuvugisha ukuri mana manuka tujye inama nk'uko wagiye na Mose mwaraganire Mose arakubwira ati niwica bari abantu uraseba kuko wavuze kuzabageza i Kanani none wawerawe fatanije nawe kukubwira ngo sinkwemerera kuba mu nzu ingana na botike sindi umuceri umugabo wanjye si isukari abana banjye si magi si sarisa ntabwo gemba mu nzu zingana nka botike sindi bicuruzwa kabiri aha hantu umuntu ava kuri kaburimbo akazamuka yahagira je mfite amaguru meza nk'aba konyine sinshaka ko amaguru yanjye azazane impfundiko ntabwo mba mu migina sindi nyaga sindi inzoka sindi impembe sindi umuswa mvana mu misozi namenye ko abagore beza batura hafi ya kaburimbo mvanayo kandi imana mu bintu utazongera gukinisha ntuzongera gukinisha kumpera ibyo kurya mu nzu nk'izi nabyo ntemera hindura imirire uhindure style dore wantumye mu ncakura n'inajyuwa utera hareruya zanariza nkubita style ku buryo utemezwa n'ibyo mvuga yemezwa n'ibiciro mpagaze ndogo yangu ushobora modeli nambara nzakugurira fanta nige nidodera nkashyiramo n'utuntu tw'amarigondi ku buryo utakwigana ibyo nakoze ume ibyo kurya mana ntazahagarara imbere nkagira ivuga butumwa ry'ibiryo banza umara inzara iserera ikire ku buryo ibiryo byo mwisi bingabiza ubu nta kintu ntararya uretse igikeri wa mana we ume ku kintu cyitwa amafaranga ntazajya kubwiriza ndeba mu mifuka y'abandi ubu nimba hari umuntu w'umukire utiyemera nzamo ubura ugiye kubyanariza hari umucyano ubira iki cyunzwe urabona ari icya gikene iyi ni inshyushyu ndogo yawe hanyuma uceceka byihorere hanyuma abantu ntumyemo urabazi ko nawe bakunaniye bakakubamba ukageza ubwo bacomoka ukababwira uti ikintu cyabashobora n'umwuka wera ndaho basigiye ariko muri babi mbasigiye umwuka wera ugeze mu ijuru uravuga uti nsize bamarana ngiye ndabasengeye ubarinde umubi aba bantu urabazi ko nawe bakwanarizaga wakiza umuntu ngo mukije ku isabato ubu dusengera abantu bakira ngo tugikuzimu twayobewe inzira ijyayo ese ubundi mujyayo he niho muzi imana dukoresha ibitangaza ngo mufite izindi mbaraga ese muri mu bundi mukoze mudoze mu wahematize mwabyirutse muzi imbaraga ziwanyu ziraguza imana iradukoresha ubundi twebwe turi mu mavuta yo gukora n'ibyo Yesu atakoze niko yavuze ngo muzasigara mukora ibyo ntakoze turakoresha imbaraga z'amacandwe naciriye umuntu mu mutwe ibisebe yari afite arwaye imyaka 6 biruma inama ziteranira hanze angenkazem nimba tugikuzimu mugakira mwagiye muza tukajyanayo mwemeye gukanura gutyo muzaho amafaranga ari hajyakozemo biriya bintu bambara babikura twe twakoreye imana tutamanura ingutiya we
urumva twakoreye Imana tutayiryaye, muhame hamwe duhembe itwiture. Imana yatubwiye ko izadukoresha ibikomeye. Arewe buretse leta y'u Rwanda irimo irakuramo, irimo irarobanura ingano mu intaza, uburetse Imana irimo irashaka ko abakozi b'Imana Apotre tugira agaciro. Abantu batwihishemo bazana ibyo ntazi, Uwiteka bacomoyemo bigireho baberereke. Tumaze iminsi twitsimbye, ubu turaje tujye kuri tere dukoresha ibyunzwe no kudukoraho. Uzajya utega indege kugira ngo dukoreho, no kudukoraho bizakugora. Ibi mwivugisha ngategekuzemo ngafite ibintu yacishije, ngafite ibintu acisha, ngo mubona ngo yagize gutya ngo ukuntu bigenda gutya. Ibyo bintu ubundi ibyo bintu kubera ko mwabyirutse kwa nyoko no kwa nyogosenge baterekera baroga, nizo Mana muzi zo mu mbehe no mu nzuzi. Imana ya Isaka na Yakobo iyambukije inyanja itukura, irakora mukabyitirira Imana ziwanyu nasoni, datarakora mukabyitirira Satani. Imana uradukoresha mukatwohereza ikuzimu, mubona dusa n'abanyakuzimu, mubona twambaye nk'abadayimoni. Agatsinda mukenanya amagambo, mugira amagambo abateye ubukene, mugira amagambo abasubiza inyuma. Ubundi nanakubwiza ukuri, iyo umanura umuntu umanukana nawe. Nufata umwanzuro wo kujya ufata abakozi b'Imana ukabamanura, uzamanukana nabo, ariko nubazamura uzazamukana nabo. Aroni na Uri bamenye ibanga ryo mukozi w'Imana. Aroni na Uri, ubu impamvu mubona tunabasengera ntimusubizwe, ni imitwe ifunze mufite, na za analize mufite, no kubahanurira ngo bivuze kandi gatanu. None ubushize yarabivuze, ariko turagera hanze kuko bakunda abakozi b'Imana, turagera mu bindi bihugu kuko bazi agaciro k'umukozi w'Imana. Uvuga barambika ahangaha, uvuga basasa imyenda mu nzira, uvuga bavuga bati waduha abakozi b'Imana nka 5, ariko ino kubera ko twahabyirukiye tuvuga ngo uravuze, tuvuga mu ndimi ngo izo ndimi ngo ubushize yarazivuze, turirimba indirimbo ngo n'ubushize ngo ntubure yarayiririmbye. Mwebwe muri kudukompara n'ingeruza. Twebwe tuzi gukoresha amaboko yacu ndugu yangu. Imana yararebye ibona twabagwa n'imbere, irabanza idupangira akantu kugira ngo tutazasaba imbere yayo. Idupangiye akantu kubera ko tutabasabye. Imana iradukoresha ibikomeye ngo tugikuzima, bigatuma na bene wanyu bapfuye ari abatuko mwanze kwemera amavuta turimo. Mwemera amavuta turimo nimwaba mukiri muri ubwo buzima, amavuta wemera aragukorera. Kandi rekana n'ababurire mirigendere, kuko Apotre arabizi igihe maze imisi ntagaragara kuri utu dututi kandi suko nashiriwe. Ndi mu mavuta, turi kubiga, mutwiga tubiga, mutubara tubabara. Henege muzajya muduhamagara nimero zibe kompoze kandi telefone tutayifunze kubera kamenyero mufite ko kumenyera abakozi b'Imana. Mwasuzugwa abakozi b'Imana, murabandagaza, barabasengera mukiri indwara, murabyara, mugira ibirori, indwara zirakira. Ikintu mubituye nukubahima bagatakaramo, insengero barazibafunganye, none no gushyiramo amapave birabananiye. Mwarangiza ngo mukozi w'Imana. Reka mbabwire Apotre, muri gukora umurimo mu gihe kigoye. Genda nababwiye ngo Imana ararebye ibona sinaba na pastor cyangwa ngo nyobora itorero, kuko je nukuzamura urusengero nzamura na gereza aho hepfo. Uzanye itiko mukubita ipingo, ibigori hafi aho ngaho. Muraza murinda ya mugatera haleluya, tukayikiriza, twakubitamo umuziki ngo akabonye, twabarambika ibiganza ngo ubwo ngo bataturondoye ngo nta mavuta bakigira. Urabona dufite amavuta yo kurwana n'ibyo byaha byo kwa nyokuru. Urabona amavuta yacareho guhungabanira hejuru y'imifatangwe ngo ubwo ngo kwatandondoye se. Ibi bintu rero Imana yabihaze ije mu kazi. Ndabibabwiye yewe, kandi mbibabwiye nkoreshejwe n'Umwuka Wera. Mwamenyereye abakozi b'Imana mugeraho muhangara n'abafite amavuta bimikishijwe. Ubu niyo mumenyera basi, twebwe nubwo natwe tutamenyerwa. Muramenyera abantu bambaye umusaraba, Uwiteka basutse amavuta, barara bicaye kubera itorero, barara bagenda kubera itorero, barya gake imibiri yabashizeho kubera guhangayikira itorero. Mwarangiza mukajya kubatukira mu matamatama no kubanariza babaturaho umugisha ukaza.
kandi ntimurasobanukirwa ko n'akanwa kabo gafite n'umuvumo wabakoraho. Nabonye mujya no ku mbuga nkoranyambaga mukajya kubatuka, mutinya umuntu wimikishijwe amavuta. Dawidi yubashye Sawuli yamugeze mu biganza, baramubwira ati Dawidi kirangiza cya Sawuli huhura ko bitamena. Dawidi ati ntabwo nahangara umuntu wimikishijwe amavuta nubwo nzengereza. Cyakoze asigarana ikimenyetso acekenyeta ku mwenda we. Arangije ageze ruguru ati Sawuli reba inyuma kungabije, Uwiteka yari yakungabije ariko ntabwo nahangara umuntu wimikishijwe amavuta. None abantu bino nimwe abantu ba mbere nabonye muhangara abantu bimikishijwe amavuta, mukajya mubanariza. Kera nta n'umukozi w'Imana wajyaga mu isoko guhaha, yatungwaga n'abantu. None umuntu aranabivugaho mugahamagara ngo za RIB, kagira ngo harimo so wanyu cyangwa nyogosenge, mukagira ngo abo muhamagara ninjije. Abo muhamagara se bo ninjije, barabavumbuye ko muri inkeke. Ngo ribu, ngo ribu, ngo hari umuhanuzi ngo ntuburiye ngo ndiye amafaranga. Yigeze yagusaba? Wayamuhaye yagusabye? None kubera ko indaguzi wanyu wazivanze n'iby'Imana byakoze sirikwe, wabuze Imana uhitamo niyureka. Ngo ribu, mwaranakenyeye. Nabo babavumbuye ko mutoroshye. Ubuse ko insengero bazifunze bakabategeka kuzisana. Ntabwo bibereye kuri WhatsApp abapasiteri ntibari mu rugo. Ntimwibereye kuri WhatsApp ntimutegereje ko bazafata credit bakaza bakabakira umugisha. Ibi nabyo Imana izabibabaza. Ubu haruvuze ati watangiye neza none ushoje nabi. Nshoje neza. Umwana warezwe neza kumvira ababyeyi, yakuze bamwita inyangamugayo. Tugiye gusenga, turi mu mavuta yo kwakira imfunguzo. Hari iz'isi yatwemeye, apotre agiye kuziduhesha. Hari iz'amashuri yatwemeye, umubyeyi agiye kuziduhesha. Niyatura n'amagambo 3 ndabiza arabahagije, arakora nk'imyaka 3.